Ndabahaye mwirwe mwese, nshuti banywanyi bacu, mwebwe mukomeje kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Iyakure Official ni imboneshakure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizegwe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini, maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Turi ku igenekerezo rya 17 ukwezi kwa kabiri umwaka w'2025. Muri aya makuru yacu turaza kubabwira ko abasirikare b'u Burundi barenga 110 bafashwe matekwa n'abarwanyi ba M23 hariya mu mujyi wa Bukavu. Ndasubiramwo, abasirikare b'u Burundi barenga 110 bafashwe matekwa n'abarwanyi ba M23 mu mujyi wa Bukavu. Ibingibi byabaye ku mugoroba w'igenekerezo rya 16. Aya makuru rero turaza kuyagarukako, ndetse tunarabire hamwe ingene byagenze kugira ngo M23 icakire abasirikare b'u Burundi mu mujyi wa Bukavu. Muri aya makuru yacu kandi turaza kubabwira ko abarwanyi ba M23 binyuze mu buyobozi bw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru bamaze gufungura ibyambu byose byo ku kiyaga cya Kivu. Ingendo zose zo mu mazi ya Kivu ziva cyangwa zerekeza mu mujyi wa Goma ubu ngubu zamaze gufungurwa. Ingendo ziva ku cyambu cya Goma zerekeza muri Bukavu zamaze gufungurwa. Ibikorwa byose byo mu mazi y'ikiyaga cya Kivu abarwanyi ba M23 bamaze kubifungura. Ni ukubera iyihe mpamvu babifunguye? Ese ibingibi biraza gufasha iki abaturage bo muri Kivu y'Amajyaruguru? Ibi byose nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turaza kubabwira ko abarwanyi ba M23 bahamagariye abanyapolitike bose barwanya Tshisekedi kwiyunga kuri M23, maze bakavanaho intwaro y'igikenye ya Perezida Tshisekedi. Abarwanyi ba M23 basohoye itangazo basaba umuntu wese udashyigikiye ubutegetsi bwa Kongo kubiyungaho, maze bagakora ubutegetsi bwigenga kandi bakerekana itandukaniro n'ubutegetsi bwa Tshisekedi. M23 rero ikomeje kugaragaza imbaraga ndetse no gushaka gutembagaza ubutegetsi bwa Kongo. Ibi nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu kandi turaza kubabwira ko icyoba cy'intambara mu karere k'ibiyaga binini gikomeje kwiyongera. Ibihugu bya rutura bishobora gukocoranira muri Kongo. Ubu ngubu hari icyuka kibi hagati y'abategetsi ba Kongo ndetse n'igisirikare cya Uganda, nyuma y'aho General Muhoozi Kainerugaba, umugaba mukuru w'igisirikare cya Uganda akaba n'umuhungu wa Perezida Museveni, atangarije yuko igisirikare cya Uganda kigiye kwigarurira umujyi wa Bunia uherereye mu ntara ya Ituri. Amakuru aravuga yuko ibintu byadogereye mu gace ka Beni ndetse na Bunia. MONUSCO yatangiye guhungisha abakozi bayo, ndetse n'abasirikare ba MONUSCO batangiye kuva muri biriya bice. Abakozi ba MONUSCO batangiye guhungira mu gihugu cya Uganda. Hari amakuru avuga yuko ikibuga cy'indege cya Beni ndetse na Bunia byaba bigiye kwigarurirwa n'igisirikare cya Uganda. Ngo abasirikare ba Uganda baryamiye amajanja, biteguye gutangiza ibitero byo kwigarurira umujyi wa Beni ndetse n'umujyi wa Bunia. Hari amakuru avuga ko igihugu cya Uganda cyaba gishaka kwigarurira intara ya Ituri ndetse n'ibindi bice byo mu gace ka Beni. Ibingibi rero nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu, turabire hamwe amakimbirane akomeye cyane ashobora kuvuka muri Kongo. Mu gihe bimeze bityo kandi, abasirikare b'isi yose bakomeje kwirunda mu Burundi, aho bategereje kujya mu buseruko bwa Kongo. Uyu munsi mu masaha y'agatondo, ku isaha y'i2:30, abasirikare bageze ku 1000 bavuye mu gihugu cya Cadi bagera ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura. Aba basirikare baje mu ndege y'igihugu cy'Uburusiya. Aba basirikare ngo baje gufasha FARDC kurwanya M23 ndetse n'abandi bita ngo ni abanzi ba Kongo. Igihugu cya Kongo gikomeje gukusanya intwaro ndetse n'abasirikare, bose barimo kugera ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura. Ibi ngibi rero nabyo turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu, turabire hamwe icyo bisiguye mu karere k'Ibiyaga Binini. Nshuti munywanyi wacu, niba utarafyonda kuri subscribe canke s'abonner, ndagusaba ngo umanuke munsi y'iyi video, urebe ahantu handitse ijambo subscribe canke s'abonner. Niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa, fyondaho, ufyonde no ku kandi kantu kameze nk'agakengere kugira ngo uzajye ubasha kuronka notification, maze amakuru yacu ajya kugeraho ako kanya. Mu kanya gato cyane rero, aya makuru yose mbabwiye mu mfunyapfunyo ndayabashikiriza idonido. Nk'uko nari mpeze kubibabwira mu mfunyapfunyo, ibyago bikomeje kwiyongera mu gisirikare cy'u Burundi. Abarwanyi ba M23 bamaze kwemeza ko bamaze gucakira abasirikare b'u Burundi barenga 110 mu mujyi wa Bukavu. Amakuru yizewe aremeza ko abasirikare b'u Burundi 110 M23 yabafatiye muri za karitsiye zitandukanye z'umujyi wa Bukavu. M23 yabacakiye ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya 16. Hari n'abandi bacakiwe mu gatondo k'irigenekerezo rya 17, ubwo bari binyegeje mu mazu mu mujyi wa Bukavu. Ubwo abarwanyi ba M23 binjiraga mu mujyi wa Bukavu, Abarundi benshi barahunze berekeza mu gace ka Kamanyora, abandi bamanuka berekeza muri Uvira. Hari Abarundi babuze imiduga yo kubatwara, maze binyegeza mu mazu yo mu mujyi wa Bukavu. Abaturage bo mu mujyi wa Bukavu barababonye, maze batangira gutungira agatoki M23, bayereka aho abasirikare b'u Burundi binyegeje. Amakuru aremeza ko M23 yagiye ibahumbahumba umwe kuri umwe, ikageza ku basirikare 110 b'u Burundi. Aba basirikare bari binyegeje mu mazu mu mujyi wa Bukavu ubu ngubu bamaze guhinduka imfungwa z'intambara z'abarwanyi ba M23. Ni inkuru mbi cyane ku butegetsi bwa Gitega bwagiye bwihakana abasirikare b'u Burundi bafashwe matekwa ku rubuga rw'imirwano. General Evaristo Ndayishimiye yavuze ko nta musirikare w'u Burundi wigeze afatwa n'abarwanyi ba M23. Yavuze ko abasirikare b'u Burundi ari intare, ngo ntabwo rero intare wayifatira ku rugamba. Nyamara ibyabona byose byerekana ko abasirikare b'u Burundi benshi cyane M23 yabafatiye ku rugamba, ariko u Burundi bukaba bwarabirengagije, bukabatererana mu buryo bukomeye. Mu yandi makuru, nk'uko nari nabibabwiye mu mfunyapfunyo, abarwanyi ba M23 bafunguye ibyambu byose byo ku kiyaga cya Kivu. Abarwanyi ba M23 bafunguye ibikorwa byose bikorerwa mu kiyaga cya Kivu. M23 mu itangazo basohoye bavuze yuko ingendo mu mazi zongeye gusubukurwa. Ingendo ziva ku nkengero z'umujyi wa Goma zerekeza i Bukavu zamaze gufungurwa. Ingendo ziva muri Bukavu zerekeza muri za Minova, zigakomeza zerekeza i Goma, zose zamaze gufungurwa. Ibikorwa byo mu mazi byamaze gufungurwa n'abarwanyi ba M23. Ni nyuma y'aho aba barwanyi ku munsi w'ejo bigaruriye umujyi wa Bukavu. Ikiyaga cya Kivu cyose kirimo kugenzurwa n'abarwanyi ba M23. Nta santimetero n'imwe irimo kugenzurwa na FARDC. Amazi yose y'ikiyaga cya Kivu ubu ngubu arimo kugenzurwa n'abarwanyi ba M23, kandi uduce twose tuyakikije twamaze kugwa mu minwe y'abarwanyi ba Generali Makenga. Ibikorwa byose bikorerwa mu kiyaga cya Kivu, abarwanyi ba M23 bamaze kubifungura. Ni inkuru nziza cyane ku baturage bo mu mujyi wa Bukavu ndetse no mu mujyi wa Goma bakoreshaga ubwato berekeza muri iyi mijyi. Ibi ngibi kandi bigiye koroshya ubuhahirane hagati ya Bukavu n'umujyi wa Goma. Abajyanaga ibicuruzwa muri Bukavu babivanye mu mujyi wa Goma, ndetse n'ababivanaga mu mujyi wa Goma babijyanye i Bukavu, ubu ngubu bagiye gusubukura ibikorwa byabo. Ni ikintu cyishimiwe cyane n'abaturage bo muri Goma ndetse na Bukavu, bakavuga ko bigiye koroshya imibereho ndetse n'ubucuruzi hagati y'intara ya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Mu gihe rero M23 ikomeje gufungura ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'ibikorwa bigamije iterambere ry'abaturage muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, M23 ni nako irimo guhamagarira abanyapolitike bose barwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi, abanyapolitike bose bifuza impinduka muri Kongo, kwiyunga na M23 maze bakarwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi. Ni mu itangazo rikomeye cyane abarwanyi ba M23 basohoye kuri rigenekerezo rya 17, barasaba abanyapolitike bose kwiyunga kuri M23 maze bakarwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi. M23 irasaba imiryango yose yumva ko yahuza imbaraga na M23 kubikora vuba na bwangu maze bakarwanya ubutegetsi bwa Kongo. M23 irahamagarira abantu bose kuyiyungaho maze bagahuza imbaraga mu kubaka Kongo bifuza. Amakuru aravuga yuko bamwe mu banyapolitike bo mu butegetsi bwa Tshisekedi bagiye bashaka kwiyunga kuri M23, ariko ngo bikababera imbogamizi kugera mu buseruko bwa Kongo. Ubu rero hari amakuru avuga yuko abahoze ari abadepite, abahoze ari abasirikare ndetse n'abahoze ari abaminisitire mu butegetsi bwa Kongo baba bagiye kwiyunga kuri zino nyeshyamba. Biravugwa ko hari abamaze kugera mu karere k'ibiyaga binini, barimo kwerekeza mu mujyi wa Goma banyuze muri Uganda, abandi bakaba barimo kunyura mu gihugu cya Kenya, barimo kuza mu mujyi wa Goma gufatanya na M23. M23 itanze iri tangazo ihamagarira abanyapolitike bose kuyiyungaho maze bakarwanya Tshisekedi, nyuma y'aho M23 yigaruriye ibice bikomeye mu buseruko bwa Kongo. Intara ya Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo ubu ngubu zirimo kugenzurwa mu buryo bwuzuye n'abarwanyi ba Generali Makenga. Ibi ngibi rero birabaha uruvugiro ndetse no kwerekana yuko revolisiyo yabo bayitangiye kandi hari aho bayigejeje. Amakuru yizewe atugeraho yemeza neza ko M23 ifite intego yo kuvanaho ubutegetsi bwa Tshisekedi. Bwana Corneille Nanga yavuze yuko M23 ari abarwanyi b'impinduramatwara kandi bashaka kuvanaho ubutegetsi bwa Tshisekedi. Abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi bose barahamagarirwa kwifatanya na M23, kandi ngo imbaraga zabo nizo zizacungura Kongo. Mu gihe rero M23 irimo guhamagarira abanyapolitike kuyiyungaho, ndabamenyesha ko ibintu bishobora kuba bibi cyane mu buseruko bwa Kongo. Ibihugu bya rutura bishobora gukocorana mu ntambara ikomeye muri Kongo. Hari amakimbirane hagati y'igisirikare cya Uganda n'ubutegetsi bwa Kongo, nyuma y'aho Generali Muhoozi Kainerugaba, umugaba mukuru w'igisirikare cya Uganda ndetse akaba n'umuhungu wa Perezida Museveni, atangarije amagambo akomeye cyane avuga yuko igisirikare cya Uganda kigiye kwigarurira umujyi wa Bunia. Amakuru aravuga yuko abategetsi muri Kongo barakaye cyane ndetse batangiye kwandikira ubutegetsi bwa Uganda babumenyesha ko batishimiye imvugo ya Generali Muhoozi. Amakuru aravuga yuko ubutegetsi bwa Kongo bwafashe ibi bintu nk'ibintu bikomeye, kandi ngo biragaragaza yuko Uganda yaba igiye kwigarurira umujyi wa Bunia. Hari ibimenyetso bikomeye cyane byerekana ko abasirikare ba Uganda baba bagiye gucakira uyu mujyi wa Bunia. Uyu munsi ku igenekerezo rya 17, abakozi ba MONUSCO batangiye guhunga umujyi wa Bunia, ndetse abandi banahunga bava muri Beni. Amakuru aravuga yuko abasirikare ba Uganda barimo kwitegura mu buryo bukomeye, ndetse ko bagiye kwigarurira ikibuga cy'indege cya Beni n'ikibuga cya Bunia. Ibi ngibi rero ngo birasigura yuko Uganda yaba igiye kwigarurira intara ya Ituri ndetse n'ibice bya Beni. Amakuru rero akavuga yuko igisirikare cya FARDC ndetse n'igisirikare cya Uganda bashobora gukocoranira mu buseruko bwa Kongo, mu gihe mu busanzwe igisirikare cya Uganda cyari gisanzwe gifatanya n'igisirikare cya Kongo muri za operasiyo zo guhumbahumba ibyihebe mu buseruko bwa Kongo. Mu gihe rero icyuka kibi gikomeje kwiyongera hagati ya Uganda ndetse n'igihugu cya Kongo, ndabamenyesha ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yo ikomeje gutumira abasirikare benshi ngo baze kuyifasha urugamba. Uyu munsi mu gatondo abasirikare barenga 1000 bavuye muri Chad maze bagera ku kibuga cy'indege cyitirwe Melchior Ndadaye i Bujumbura. Aba basirikare barenga 1000 baje mu ndege y'Uburusiya. Amakuru yizewe arimo kongeraho avuye mu masoko yanjye mu gisirikare cy'u Burundi aremeza ko aba basirikare baje, ndetse ko abandi bacancuro barenga 800 nabo barimo kwitegura kugera ngaha mu Burundi mu rukerera rw'irigenekerezo rya 18. Amakuru aravuga yuko abacancuro bagomba kuva muri Libiya bagomba kwiyongera kuri bano basirikare ba Chad, maze ngo bakajya muri Congo gufasha igisirikare cya FARDC. Abangaba bariyongeraho abandi basirikare benshi barimo abasirikare ba SADC, abo muri Afurika y'Epfo, abo muri Tanzania, ndetse n'abandi benshi b'abacancuro bari muri Congo. Ibintu rero bikagaragaza yuko urugamba rwaba rugiye gukomera, kuko Afurika y'Epfo, Congo ndetse n'abafatanyabikorwa babo bararahiye barasizora, bavuga yuko bagiye gukora intambara ikomeye kandi ko ubutegetsi bwa Tshisekedi aribwo bugomba gutsinda iyi ntambara. M23 igeze mu marembo y'igihugu cy'u Burundi. Ndasubiramwo ngo abarwanyi ba M23 bamaze gusesekara mu marembo y'igihugu cy'u Burundi. Muri aka kanya turiko turavugana, abarwanyi ba M23 bamaze gufata umupaka wa Kamanyora uhuza igihugu cya Kongo n'u Burundi. Ndasubiramwo, abarwanyi ba M23 bamaze gufata umupaka wa Kamanyora. Umupaka wa Kamanyora uhuza igihugu cya Kongo n'igihugu cy'u Burundi. Muri aka kanya turiko turavugana, M23 yamaze kwigarurira uyu mupaka wa Kamanyora. Kuri uyu mugoroba, ku igenekerezo rya 17, ku isaha y'isaa 11:30, nibwo intare za Sarambwe zasesekaye ku mupaka wa Kamanyora. Amakuru aremeza neza ko mu buryo bwuzuye uyu mupaka wa Kamanyora urimo kugenzurwa n'abarwanyi ba Generali Makenga. Ibintu ntabwo byoroshye rero ku ruhande rwa FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bayo. Amakuru aravuga yuko abazarendo bari bacungereye umupaka wa Kamanyora babanje kurasana n'abarwanyi ba M23, ariko bikabata kuwa amazi, umupaka bakawuta bakirukanka. Hari amakuru avuga yuko General Guido Shimirayi urongoye abazarendo ba APCLS yaba yamaze guhungira mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru aravuga yuko General Guido Shimirayi yari yihaye ibyo gushimuta umupaka wa Kamanyora, ariko M23 ikaba yamucanyeho umuriro akerekeza mu gihugu cy'u Burundi. Muri aka kanya turiko turavugana, ku mugoroba w'igenekerezo rya 17, bidasubirwaho umupaka wa Kamanyora uhuza Uburundi na Kongo urimo kugenzurwa n'abarwanyi ba M23. Amakuru arimo kutugeraho aravuga ko iyi ngiyi ari inkuru mbi cyane ku butegetsi bwa Gitega. Ubutegetsi bwa Gitega bwamaze kubona neza ko ubwo bwitaga umwanzi wabwo yamaze kugera mu marembo y'igihugu cy'u Burundi. General Evaristo Ndayishimiye yabuze ayacira n'ayamira. General Neva arabibona neza ko M23 yatangiye kugenzura ibice byegeranye n'u Burundi. Abasirikare b'u Burundi bari bacungereye umupaka wa Kamanyora kuva mu gatondo k'irigenekerezo rya 17 batangiye gukinjura berekeza mu Burundi. Mu makuru twabagejejeho twababwiye ko abasirikare barenga 1800 bavuye mu gace ka Kamanyora mu gatondo k'irigenekerezo rya 17 bagasubira ku butaka bw'u Burundi. Ni ku itegeko rya General Prime Niyongabo arongoye igisirikare cy'u Burundi, niko abasirikare babwiye umumenyeshamakuru wacu uri mu Burundi. Nshuti banywanyi bacu ndetse namwe mukurikirana ibiganiro bya Iyakure Official, ndabamenyesha ko abarwanyi ba M23 bamaze kwigarurira umupaka wa Kamanyora. Bawigaruriye nyuma yo gukozanyaho n'abazarendo bari barongowe na General Guido Shimirayi. General Guido Shimirayi arazwi cyane, ni inyeshyamba yo muri Kongo irongoye abamayimayi ba APCLS. Generali Guido Shimirayi mu masaha y'agatondo kuri rigenekerezo rya 17 yagaragaye ku mupaka wa Kamanyora ari kumwe n'Abazarendo, yagaragaye ari kumwe n'Abamayimayi bafite intwaro ndetse bazitunze mu kirere, bavuga yuko bagomba kugenzura umupaka wa Kamanyora. Nyuma yaho abarwanyi ba M23 basesekaye kuri uyu mupaka wa Kamanyora, maze habaho gukozanyaho kwamaze iminota 35. Hashize iminota 35 M23 irimo kurasana n'Abazarendo ndetse n'Abamayimayi bari barongowe na Generali Guido Shimirayi. Amakuru yizewe aravuga yuko Abazarendo ndetse n'Abamayimayi benshi baguye ku rubuga rw'imirwano. Generali Guido Shimirayi yahungiye mu gihugu cy'u Burundi. Hari amavideo yafashwe n'abaturage yerekana Generali Guido Shimirayi arimo kwirukanka cyane yerekeza mu gihugu cy'u Burundi. Uyu Generali Guido Shimirayi yari amaze iminsi avuga yuko FARDC ari ibinebwe, ndetse ko FARDC yamwimye intwaro zo kurwanya M23. Yari yagaragaye mu gace ka Kamanyora avuga yuko atazahunga, ndetse ko M23 itazakigarurira. Uyu munsi ku isaha y'isaa 11:35 Generali Guido Shimirayi yataye umupaka wa Kamanyora, arirukanka ahungira mu gihugu cy'u Burundi. Abasirikare ba FARDC bari baragiye mu gace ka Kamanyora bo ku munsi w'ejo barahavuye berekeza mu gace ka Uvira. Amakuru aravuga yuko benshi mu bageze Uvira n'ubundi barimo gukomeza berekeza mu ntara ya Tanganyika, mu mujyi wa Kalemi. FARDC iravuga yuko itazakomeza kurwana, ndetse abasirikare ba Kongo baravuga yuko batakaje morale. Abari barongoye urugamba barahunze, ndetse amakuru akavuga yuko abasirikare ba FARDC batigeze bahabwa agashahara kabo, ndetse na prime bari baremerewe ku rugamba ngo ntabwo bigeze bayironka. Ni umujinya mwinshi cyane ku basirikare ba Kongo, ndetse bamwe bagaragaye barimo guhunga, barimo gutuka Tshisekedi, bavuga yuko ari ikigwari ndetse n'ikinebwe, ngo ntabwo ari umukomanda warongora urugamba ngo arutsinde. Amakuru yizewe arimo kutugeraho avuye mu gace ka Kamanyora aremeza ko abarwanyi ba M23 aribo barimo kugenzura umupaka wa Kongo n'igihugu cy'u Rwanda. Umupaka wa Kamanyora uhuza Kongo n'igihugu cy'u Rwanda nawo urimo kugenzurwa n'abarwanyi ba M23. Kuva mu gatondo k'irigenekerezo rya 17 ukwezi kwa kabiri, ku mupaka wa Kamanyora uhuza Kongo n'igihugu cy'u Rwanda hari hagaragaye insoresore z'Abamayimayi ndetse n'Abazarendo. Aba Bazarendo n'Abamayimayi bari bafite imbunda barimo kugaragara ku ruhande rwa Kongo ku mupaka wa Kamanyora. Amakuru rero aremeza ko ku mugoroba w'irigenekerezo rya 17 intare za Sarambwe zamaze kugera hariya mu gace ka Kamanyora, aho igihugu cya Kongo gihana urubibe n'igihugu cy'u Rwanda. Imipaka yose ya Kamanyora ubu ngubu irimo kugenzurwa na M23. Ku ruhande rwa Kongo ruhuza Kongo n'u Burundi harimo kugaragara abarwanyi ba M23. Ku ruhande rwa Kongo ruhuza Kongo n'igihugu cy'u Rwanda naho harimo kugaragara intare za Sarambwe. Kuba rero M23 yigaruriye agace ka Kamanyora ni intsinzi ikomeye cyane kuri bano barwanyi, ni ugutsinda gukomeye cyane ubutegetsi bwa Tshisekedi. Ibi ngibi rero birimo gutuma ubutegetsi bwa Gitega butangira kudagadwa. Amakuru aravuga yuko ibisaka by'imbwa byasambutse. Amakuru aremeza yuko Generali Evaristo Ndayishimiye yabuze ayacira n'ayamira nyuma yo kumva inkuru yuko M23 yamaze kwigarurira uyu mupaka wa Kamanyora. Kuba abarwanyi ba M23 bafashe umupaka wa Kamanyora ni ibyago bikomeye cyane ku gisirikare cy'u Burundi. Abasirikare b'u Burundi bajyaga bakoresha aka gace ka Kamanyora maze bakajabuka bakerekeza muri Kongo. Ubu ngubu rero ntabwo bigishobotse. Amakuru kandi aravuga yuko umupaka wa Gatumba uhuza Kongo n'igihugu cy'u Burundi nabwo rwose ubu ngubu M23 yamaze kuwushyira mu mboni zawo. Amakuru aravuga yuko abarwanyi ba Generali Makenga amaso yabo yose barimo kuyerekeza ku mupaka wa Gatumba hafi y'umujyi wa Uvira. Amakuru aremeza ko abarwanyi ba Generali Makenga barimo kwerekeza muri Uvira, aho bagomba gufunga amayira yose yerekeza mu Burundi. Ibingibi rero biraba bisiguye ko abasirikare b'u Burundi bari muri Kongo rwose batazabona inzira yo ku butaka yo gusubira mu Burundi, ndetse ko n'abasirikare b'u Burundi bari mu gihugu cy'u Burundi bashaka kujya muri Kongo batazabona uko bambuka ngo bajye hakurya muri Kongo. Abarwanyi ba M23 barashaka gufunga inzira zose hagati y'ubutegetsi bwa Kongo ndetse n'ubutegetsi bwa Gitega, cyane cyane mu mikoranire ya gisirikare. Nk'uko natangiye mbibabwira rero, ubungubu abarwanyi ba M23 bamaze kugera mu marembo y'u Burundi. Abarwanyi ba M23 barimo kugenzura umupaka wa Kamanyora. Nababwiye ko ibingibi ari ibyago bikomeye cyane ku butegetsi bwa Gitega. Generali Neva avuga yuko abarwanyi ba M23 ari abanzi b'u Burundi, ndetse yavuze yuko intambara zo muri Kongo nizirangira nta kabuza M23 ngo izafasha Red Tabara, maze bakavanaho ubutegetsi bwa Gitega. Hari ubwoba bwinshi rero ko M23 irimo kugenzura umupaka wa Kamanyora ishobora gutanga inzira ku barwanyi ba Red Tabara, maze ngo bakagaba ibitero mu gihugu cy'u Burundi. Ibingibi ni ibitangazwa n'ubutegetsi bwa Gitega bwatangiye kudagadwa, bwerekana yuko umutekano wabwo ugeramiwe cyane. Mu gihe rero abarwanyi ba M23 bari ku muvuduko bigarurira ibice byinshi, ndabamenyesha ko mu Burundi ho ibintu bikomeje kuyangara. Mu Burundi Abanyamurenge ndetse n'Abanyarwanda bamerewe nabi cyane. Ubutegetsi bwa Gitega burimo kubata mu mvuto, bubagiriza ko ngo ari intasi za M23 n'igihugu cy'u Rwanda. Abantu barenga 2000 baratawe mu mvuto, bamwe baborejwe akagufa, ndetse amakuru yizewe atugeraho aravuga ko abantu bagera kuri 45 bishwe n'ubutegetsi bwa Gitega bagirizwa gukorera M23. Ibintu ntabwo byoroshye mu gihugu cy'u Burundi. Impunzi nyinshi zavuye mu mujyi wa Bukavu zihungira mu gihugu cy'u Burundi, ariko muri izi mpunzi abenshi muri bo batawe mu mvuto n'inzego zijejwe iperereza mu gisirikare cy'u Burundi, babagiriza ko bakorana na M23 ndetse ko bafite imigambi yo guhungabanya umutekano w'u Burundi. Uyu munsi ku igenekerezo rya 17 ukwezi kwa kabiri, ubutegetsi bwa Gitega bwatangaje ko bwakiriye impunzi zigera ku 10,000 zivuye muri Kongo. Izi mpunzi ngo zanyuze ku mupaka wa Gatumba, ndetse ngo zirimo kujyanwa mu makambi y'impunzi atandukanye, cyane cyane muri za Rugombo ndetse na Cibitoke. Amakuru atugeraho aravuga ko izi mpunzi zifashwe nabi cyane, ndetse ko ubutegetsi bwa Gitega bwamaze kumenyesha umuryango mpuzamahanga wita ku mpunzi ko nta bushobozi igihugu cy'u Burundi gifite, ko umuryango mpuzamahanga ari wo ugomba kwita kuri izi mpunzi. Abanyarwanda ndetse n'Abanyamurenge bari mu gihugu cy'u Burundi bamerewe nabi cyane. Ibintu bikomeje kudogera mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru aravuga yuko abarenga 2000 bamaze guhagarikwa n'inzego z'igisirikare ndetse n'igipolisi cy'u Burundi. Amakuru aravuga yuko Abanyarwanda ndetse n'Abanyamurenge bari mu Burundi barimo kuregwa ko ari intasi za M23, ndetse abandi bakaba barimo kuregwa ko ari intasi z'igihugu cy'u Rwanda. Kugeza ubu turi ko turavugana, amakuru yizewe aravuga ko abarenga 2000 bari hirya n'ino muri za kasho z'igisirikare ndetse na za kasho z'igipolisi. Inzego zijejwe iperereza ry'igisirikare cy'u Burundi zimaze iminsi zirimo gufata abantu bivugwa ko ari intasi za M23, ndetse abandi bakavuga ko ari intasi zirimo gutatira igihugu cy'u Rwanda. Ubutegetsi bwa Gitega buravuga ko muri iyi minsi abantu benshi cyane bavuye muri Kongo bakinjira mu Burundi, ndetse ko bamwe ngo baje biyita impunzi. Ubutegetsi bwa Gitega rero buravuga ko muri izi mpunzi zaje mu Burundi ngo byanga bikunda harimo intasi za M23, ndetse ngo izo ntasi zihishe mu Banyamurenge n'Abanyarwanda. Benshi rero barimo gutabwa mu mvuto, ndetse amakuru aravuga yuko abarenga 45 bamaze kwicwa. Ndasubiramwo, amakuru yizewe arimo kutugeraho avuye mu masoko yacu mu gipolisi cy'u Burundi aremeza ko abantu barenga 45 bamaze kwicwa. Abandi benshi barimo kuborezwa akagufa, bagirizwa ko ari intasi za M23, ndetse ko abandi bakorana n'igihugu cy'u Rwanda mu kuneka ndetse no gutwara amakuru bayashyiriye igihugu cy'u Rwanda. Ubutegetsi bwa Gitega muri iyi minsi burimo kwikanga intambara ikomeye cyane. Ubutegetsi bwa Gitega buravuga ko M23 irimo gushaka kugaba ibitero ku butaka bw'u Burundi. Ubutegetsi bwa Gitega buravuga ko M23 ubwo yamaze kugera muri Kivu y'Amajyepfo, nta kabuza igiye gufatanya na Red Tabara, maze ngo bagahungabanya ubutegetsi bwa CNDD FDD mu gihugu cy'u Burundi. Generali Evaristo Ndayishimiye arongoye igihugu cy'u Burundi nawe amaze iminsi arimo guteguza abanyagihugu, ababwira ko Uburundi bugiye kwinjira mu ntambara ikomeye cyane. Generali Neva yavuze ko u Rwanda rugiye gutera igihugu cy'u Burundi. Generali Neva, ubwo yari ari mu ntara ya Kirundo yegeranye n'igihugu cy'u Rwanda, yavuze yuko u Rwanda rurimo gushaka gutera igihugu cy'u Burundi. Ndetse uyu mugabo Generali Evaristo Ndayishimiye yateguje Abarundi bose, ababwira ko bagomba kuryamira amajanja, maze ngo bagahangana n'umwanzi avuga ko ari igihugu cy'u Rwanda, kandi ngo ntabwo u Rwanda ruzabatsinda. Abasirikare b'u Burundi nabo barategujwe, ndetse baryamiye amajanja, ngo biteguye guhangana n'umwanzi ushaka gutera igihugu cy'u Burundi. Muri iyi minsi rero icyoba cy'intambara ari cyose mu gihugu cy'u Burundi. Abanyarwanda ndetse n'Abanyamurenge barimo kugirirwa nabi mu buryo bukomeye. Ndababwiza ukuri ko Abanyamurenge ndetse n'abandi bantu bavuga Ikinyarwanda bari mu Burundi barimo kugirirwa nabi n'inzego zijejwe iperereza. Barimo kubafata bakabata mu mvuto, ndetse amakuru aravuga ko gushika ubu ngubu, ku igenekerezo rya 17, abarenga 45 bamaze kwicwa n'inzego z'igipolisi cy'u Burundi, baregwa ko ari intasi za M23. Amakuru yizewe ya Kure Official yamenye nuko inzego z'igipolisi ndetse n'inzego zijejwe iperereza mu gisirikare cy'u Burundi bamaze iminsi barimo gukora uruhigi rw'Abanyarwanda bari mu Burundi ndetse n'Abanyamurenge bivugwa ko ngo ari intasi za M23. Igipolisi kirimo gukorana n'Imbonerakure mu kwerekana aho Abanyarwanda ndetse n'Abanyamurenge batuye. Imbonerakure nizo zirimo kugenda zerekana inyubako bavuga ko ngo zirimo intasi za M23, ndetse ngo n'intasi bavuga ko zikorera igihugu cy'u Rwanda. Muri komine nyinshi zitandukanye Abanyarwanda barahagaritswe, ndetse Abanyamurenge nabo barafashwe, baregwa ko ngo barimo gukorera M23 mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru avuga yuko muri iyi minsi 3 ishize yonyine abarenga 2000 bafashwe n'inzego z'umutekano mu Burundi. Gushika ubu ngubu abari muri za kasho bararenga 600, abarenga 45 bo barishwe. Ibi ni ibitigiri byizewe birimo kuva mu masoko yacu mu gipolisi cy'u Burundi. Muri iyi minsi impunzi nyinshi zavuye muri Kongo zinjiye mu Burundi, bari baje gusaba ubuhungiro nyuma y'aho M23 imaze kwinjira mu mujyi wa Bukavu. Abahunze bavuye muri Bukavu bageze mu Burundi, maze basanga ibintu byadogereye. Barabafashe barabafunga aho kubaha ubuhungiro nk'uko amategeko mpuzamahanga abiteganya. Impunzi zavuye mu mujyi wa Bukavu zari ziganjemo abavuga Ikinyarwanda, ndetse izi mpunzi zari zirimo n'Abanyamurenge. Ibintu byabaye bibi cyane rero, kuko ubutegetsi bwa Kongo bwavuze yuko abo bantu atari abo kwizerwa. Amakuru aravuga yuko ubutegetsi bwa Kongo bwaba bwaraburiye ubutegetsi bw'u Burundi, bakababwira ko mu mpunzi zirimo kwinjira mu Burundi haba harimo intasi za M23 zishaka neza neza gutembagaza ubutegetsi bwa Generali Neva. Nshuti banywanyi ba Iyakure Official ndetse namwe mukurikirana ibiganiro byacu, ndabamenyesha ko mu Burundi ibintu byayangaye. Abanyarwanda ndetse n'Abanyamurenge barimo gutabwa mu mvuto, barimo gukubitwa, abandi bagakubagurwa ku manywa y'ihangu. Mwarabonye uko igipolisi cy'u Burundi cyabashoreye kibajyanye muri stade. Igipolisi cy'u Burundi kiriko kirabaraza hanze, kivuga yuko kirimo gukora amaperereza agamije gutahura intasi za M23. Uburundi burimo kwikanga intambara. Abarwanyi ba M23 nabo barimo gusatira umupaka w'u Burundi. Abategetsi bo mu Burundi barimo kwikanga ko M23 nimara gufata agace ka Kamanyora ndetse na Uvira, nta kabuza ngo M23 izafasha abarwanyi ba Red Tabara, maze ngo bakagaba ibitero bigamije kuvanaho ubutegetsi bwa CNDD FDD mu gihugu cy'u Burundi. Generali Neva ndetse n'abasirikare b'u Burundi ubwoba ni bwose. Amakuru arimo kutugeraho kandi yizewe aremeza ko abasirikare mu Burundi baryamiye amajanja, ndetse igihugu cy'u Burundi cyarungitse abasirikare benshi ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Aba basirikare ngo bagamije gusubiza inyuma M23 ndetse no kuburizamo imigambi yose ya Red Tabara yo kugaba ibitero mu gihugu cy'u Burundi. Mu Burundi hari icyuka cy'intambara. Abasirikare babwiwe yuko Uburundi bwamaze kwinjira mu ntambara, ndetse ko umwanzi ashobora kugaba ibitero umunota ku wundi. General Evaristo Ndayishimiye amaze iminsi yikoma igihugu cy'u Rwanda, akavuga ko u Rwanda ari rwo ruzatera Uburundi, ndetse icyo gihe yavugaga yuko u Rwanda rufasha Red Tabara, ndetse ko ngo Red Tabara irimo gushaka kugaba ibitero mu Burundi. Yanemezaga ko M23 nirangiza kurwana muri Kivu y'Amajyepfo, nta kabuza u Rwanda ruzayifasha, maze ngo bakavanaho ubutegetsi bwa CNDD FDD. Ubwoba ni bwose rero mu banyagihugu b'u Burundi. General Neva amaze iminsi atangaza amajambo y'intambara, ndetse Imbonerakure zamaze guhabwa imbunda zo mu bwoko bwa Kalachnikov, bahawe imihoro n'ibindi bikoresho gakondo, babwirwa yuko bagomba kwirwanaho bakarengera igihugu cy'u Burundi. Amakuru atugeraho aravuga ko mu Burundi ibigiye kuba byaba ari bibi cyane, mu gihe izi Mbonerakure zabwiwe ko abanzi bazo ari abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi, ndetse ubutegetsi bwa Gitega bukavuga ko Abatutsi aribo bashaka gutera Uburundi bakabwigarurira. Ibi ngibi rero ni ibintu bishobora guteza ihonyabwoko mu gihugu cy'u Burundi. Imbonerakure zirimo kubwirwa ko Abatutsi bashaka kwigarurira igihugu cy'u Burundi. Imbonerakure kandi barimo kuzibwira ko Abatutsi nibamara gufata Uburundi ngo bazashinga Empire Hima-Tutsi. Iyi ngiyi rero ni ingengabitekerezo y'amoko yamaze kwirunda mu mitwe ya Generali Neva ndetse n'abategetsi b'u Burundi. Baravuga ko Abatutsi aribo barimo kurwana mu buseruko bwa Kongo, ndetse ngo barashaka kwigarurira ubuseruko bwa Afurika bwose. Imbonerakure rero barimo kuzishyiramo ingengabitekerezo ya jenoside, barimo kubabwira ko umwanzi wabo ari Umututsi, ndetse ko Umututsi arimo gushaka gutembagaza ubutegetsi bwa CNDD FDD. Abihweza ibya politike ndetse bagahinyanyura utuntu n'utundi baravuga ko izi mvugo za General Evaristo Ndayishimiye ndetse n'umugambwe wa CNDD FDD uri ku butegetsi mu gihugu cy'u Burundi, izi mvugo ngo zishobora guteza jenoside mu gihugu cy'u Burundi.